fast. Melody, this is Bruce. Yes, reka like mbifurize umwaka mushya muhire kandi nkomeze mbifurize kuzagira umwaka wuje byose mwifuza. Turi ku ya kabiri Mutarama 2019. Yes, umwaka ushize cyangwa se umwaka turimo ni byinshi biba bimaze kuba. Cyangwa se kuba bihise kuva umwaka wa 2019 watangira ndetse n'ibyabaye mu mpera z'umwaka wa 2018 twavuga nko mu myidagaduro. Oh, ni byinshi mwumvise, ni byinshi byatambutse. Jay Polly yararekuwe Battle Ranking na Simi Zola bafatanye na Plus Melody na Charlie na Nina muri The New Year Countdowns, ngira ngo byabibera hariya muri Convention Center na Radisson Blu. Meddy Buravan Melody cyangwa se Blues Melody, Riderman na Sushumura bayitabira cyangwa se bafatanya mu gitaramo cya The East African Party. Sheri Silva nawe aza mu Rwanda ku ivuko ndetse yitabira ibitaramo byasoje umwaka wa 2018 ndetse yitabira n'igitaramo cyabaye 2019 tariki ya mbere mu gitaramo 2019 cya The East African Party. Birasa naho ibyo nkora utabibona, birasa naho imbere yawe. Yes, uyu Sheri Silva cyangwa se uyu Sheri n'umwe mu babyinnyi b'ibyamamare, n'umwe mu babyinnyi b'ibyamamare ku isi wagaragaye mu ndirimbo zitandukanye. Twavuga nk'indirimbo ya Childish Gambino yise This Is America, n'indirimbo yakoze amateka mu mwaka wa 2018, n'indirimbo ntatinya kuvuga ko ari Hit of the Year. Iyi ndirimbo navuga ko ari indirimbo ikaba indirimbo ntatinya kuvuga ko yagejeje byinshi kuri uyu munyarwandakazi Sheri Silva. Uyu mubyinnyikazi cyangwa se uyu mukinnyi wa filime kazi yabyiniye Wizkid, yabyinira Diamond, yabyinira Shampoo n'abandi batandukanye muri Afurika ku mugabane wa Afurika, harimo Fit OG cyangwa se abandi batandukanye ku mugabane wa w'Uburayi hariya muri Europe. Ni umunyarwandakazi wavukiye mu Rwanda mu cyahoze ari Butare, ubungubu ni Huye. Avuka mu mwaka w'1994 agiye Londres cyangwa se agiye London mu 1999. Yapfishije papa we cyangwa se ise yapfuye habura ukwezi kumwe gusa, yapfuye habura ukwezi ngo Silva avuke. Yajyanye na nyina i Londres gusa yatangiye ibyerekeranye no kubyina abigize umwuga nyuma ya filime yakinnye bise Africa United, ngira ngo murayibuka. Ni filime yakinnye yerekana uburyo abana b'Abanyafurika yerekeranye n'abandi Banyarwanda. Ni filime yakinnye yerekana uburyo abana bagiye kureba imikino y'igikombe cy'isi yabereye muri Afurika y'Epfo, Afrique du Sud, aho bagiye n'amaguru. Ni urugendo bakoze n'amaguru bava muri East Africa bamanuka hehe, bamanuka muri South Africa bagiye kureba iki, iyi mikino y'igikombe cy'isi. Iyi filime baje no kuyerekana mu Rwanda, igikorwa cyitabiriwe na Perezida Paul Kagame, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Uyu munyarwandakazi ijoro ryahise cyangwa se Silva ijoro ryahise yerekanye urukundo afitiye umuziki nyarwanda, aho yitabiriye igitaramo cya The East African Party, abigaragaza ku tuvideo cyangwa se amashusho yashyize kuri status ye ya Instagram yifashishije urukuta rwe rwa Instagram. Yerekanye urukundo afitiye abanyarwanda, ufitiye umuziki nyarwanda n'ibindi bikorwa. Murabizi uyu mukobwa afite icyo yise yakise ngo iki afite icyo yise ni byinshi bitandukanye akora. Nibyo navugaga, ni byinshi afite akora nkaho afasha abana mu byo yise Save the Children of Destiny House, aho yakodeshereje abana inzu, akaba yarashyizeho na donation aho abana babafasha n'ibindi bitandukanye. Ni umukobwa ntatinya kuvuga ko
ari muri bake ababoneka ku mugabane wa Afrika abakobwa bafite intego yo guteza imbere uyu mugabane duturiye. Nge ndi Isaac Shimwe, iyi nivuga ngingo TV. Mwakoze kandi dukomeze tubifuriza umwaka mushya muhire wa 2019. Ndi Isaac Shimwe cyangwa se Isaac. Dukurikire ku mbuga zose nkoranyambaga. Wibuke no gukora iki? Wibuke no gukora subscribe. Ciao.